ni mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Gisozi mu mudugudu wa Majyambere mu kagari ka Musezero nibwo kuri uyu wa mbere muri iki gitondo bamwe mu bana batoraguraga ibyuma baje guhura n'ikarito bareba muri ikarito bagasanga irimo uruhinja rwamaze kuba rwakwitaba Imana nabo bikaza kurangira bahamagaye bamwe mu baturage batuye muri aka gace bakabamenyesha ibyajya makuru nk'uko aba baturage basobanura uko basanze uru ruhinja rumeze bamubyaye yambaye pampa bamushyize mu gakarito ariko yapfuye ariko kandi ngo banamunise bigaragara ko ari umuntu wamubyaye akamugeza hanze yarangiza nyine kuba kwatamushakaga akamunika nge ntabwo mfite ibyo gusubiza nagahoma munwa ko ndi umubyeyi ubyaye imbyaro zirindwi nkora ibishoboka byose abona byaye bakabasha kubaho nk'umuntu ubyara umwana akamuniga rero nge sinzi mwebwe nk'inzego z'ubuyobozi mwafata umwanzuro kuko ndumva nge ntabwo niko mbisobanura njyewe nyine nari ndi mu kazi numva nanjye n'umugore yansanze arahirya aravuga ngo numva ari kuvuga ngo cyakora ngo nk'ababyeyi ngo nkura mubyeyi ngo wamutere ngo watere umwana mu gikarito ngo buriya koko ngo igise cyaramuriye ugafite ngo siparadira yo kwa muganga wenda bakeka yuko ngo ari nk'umuntu watorotse ibitaro akaza akazanye akakahashyira ubwo ngo bagiye kureba no kubigo nderabuzima nyine ngabo bakiriye barebe ko byahura ahubwo njyewe mbona muri rusange ubuzima bw'isi burakomeye hari igihe rero hari igihe yaba yamubyaye akamubyarira muri ako gahinda bitewe n'ibiciro biri ku isoko n'ubuzima bumugoye akumva nyine kwihanganira gukomeza kumuheka muririra bikamugora nyine akaba wenda yabuze umutima wo kwihangana akaba yamujugunye aya ni ubugome buteye ubwoba cyane bukomeye cyane urebye nta gahinja pe ariko niba kavutse none niba rejo ntiwamenye ibyo ari byo noneho yakashyizemo na papa akaryamye kubitsa inda karangije gupfa ntabwo ari kazi ikigaragara cyo ni uko yari yakabyaye nk'uyu munsi cyangwa ejo kubitsa inda mu ikarito kambaye pampa bafashe agatambaro bagereka hejuru no mu mufuka bakomeza bagaragaza agahinda gakabije batewe n'iki gikorwa cyakozwe n'uyu mubyeyi gito nk'uko babivuga gusa bagasaba ko ubuyobozi bwakagombye kuba bwagira icyo bukora kugira ngo uyu wakoze ibi ngibi ashobore kuba yamenyekana aya gucika biriya nk'umuntu wakoze nka biriya bintu aramutse ashyikiriwe akagaragara agahanwa wenda by'intangarugero bibi ari byiza cyane kuko ntabwo ari ibintu byoroshye kuri twebwe nk'ababyeyi nanjye ndi umubyeyi buriya iyo watwise uba ugomba no kurera kubera ko Imana niyo igufasha Imana iragufasha ukarera umwana twese dufite abana dukora imirimo tutakagombye gukora nk'ababyeyi kugira ngo turere abana bacu se ntabwo wamenya ikintu cyabimuteye hari igihe wenda barinda yabikoze kuko nta mubyeyi muzima wakoreye ikindi se burya n'abakozi bo mu rugo nabo hari igihe babikora byabaye rimwe gusa arahandi byabaye hariya ngo amutera icyuma amushyira mu bishingwe ngo abanyabishingwe baba ari bo bamubona ariko nubwo bwa kabiri gusa ariko muri rusange nk'abanyarwanda ntabwo bikwiriye umuco nyarwanda ubundi kubyara ni ukurera ntabwo ari ukubyara gujugunya nta nubwo bibaye bigenda gutya Imana yadufungira urubyaro kubwo njyewe ndumva mbabaye ku bwanjye pe ndumva Imana yo mu ijuru umuntu wakoze iki gikorwa Imana yo mu ijuru ntizamubabarire biriya bintu ni ukuvuga ngo bari abantu ni ihohoterwa kuko umwana uriya nk'uriya ntabwo aba yari yagira icyaha buriya yari agakwiye kuba yamurera yamunanira akaba yamushyira abantu badafite abana bariho kandi akaba yanamurera biriya bintu rero ni ihohoterwa aramutse abonetse nuko yenda atanaboneka yahanwa by'intangarugero ni mu gihe twarize dukubuka muri aka gace inzego z'umutekano zirimo iz'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda zatangiye gukora iperereza kugira ngo uwakoze iki gikorwa ashobore kuba yamenyekana Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi Honorable Dr. Mujawamariya Jean d'Arc Minisitiri w'ibidukikije mu Rwanda yabigarutseho kuri uyu munsi ubwo hizihizwaga umunsi mpuzamahanga wo kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima aho yavuze ko ubu mu Rwanda hari ibyo kwishimira mu bijyanye no kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima birimo kuba hari parike zahanzwe ndetse na gahunda yo gusubiranya ibishanga hari urusobe rw'ibinyabuzima rwagiye rusubiranywa cyangwa rukarindwa aho ngaho hari nk'amaparike y'igihugu yagiye abungabungwa andi agasubiranywa ndetse tukanunguka na parike nshyashya z'igihugu harimo Gishwati Mukura
Ikindi kandi mu byo twagezeho twashyizeho itegeko ryo kumungabunga urusobe rw'ibinyabuzima. Ikindi kandi abanyarwanda bamaze kumva yuko nabo ubwabo natwe ubwacu turi kimwe mu bigize urusobe rw'ibinyabuzima, ahubwo tutabigenga natwe turi mu muryango urusobe rw'ibinyabuzima. Twagiye dusubiranye ibishanga bimwe na bimwe, ndetse nk'igishanga cya Nyandungu twasubiranyije cyo cyabaye parike. Ubu ngubu ni parike iduha umwuka mwiza, ni kimwe mu gihaha cyiyongereye ku mihumekere y'umujyi wa Kigali n'abawugize. Ikindi kandi turi hafi kugeraho ni isubiranywa ry'ibishanga byahozemo inganda Igikondo, Kibumba, ibishanga byose uhereye munsi ya Nyamirambo ukagenda ukagera aho itexirwa iri murahazi. N'ibishanga bitanu bizasubiranywa bigakoreshwa hitawe ku miterere yabyo, cyangwa se bigakoreshwa hitawe ku byo abanyarwanda bari muri uyu mujyi n'abawugenda bakeneye. Avuga ko nubwo hari ibyo kwishimira byagezweho ariko hakiri imbogamizi, aho hakenewe urugendo mu mibanire ya muntu ndetse n'urundi rusobe rw'ibinyabuzima birimo abatura n'abamena imyanda mu mazi ndetse n'ibishanga. Agatangaza ko abakora ibikorwa bitandukanye bakwiriye gutekereza ku rundi rusobe rw'ibinyabuzima, kuko umuntu nta kintu na kimwe yifasha kugera no ku mwuka ahumeka akenera utangwa n'ibimera. Hari aho usanga hari abantu bacyangiza urusobe rw'ibinyabuzima batura hadaturwa nko mu nkengero z'amazi, cyangwa se bamena imyanda mu mazi, ndavuga amazi y'umugezi cyangwa se ibiyaga, bahinga bakageza ndetse no mu mazi. Aho ngaho turacyarwana n'izo ngaruka ziterwa n'umuntu, ariko kandi turacyafite n'ingaruka duterwa n'amahanga. Amahanga yanduje ikirere, yanduje isi, ku buryo imihindagurikire y'ibihe igenda itugiraho ingaruka, yaba twebwe nk'abantu, yaba se n'ibidukikije muri rusange. Nuko buri rwego rwose rwa Leta ndetse n'abikorera ndetse na sosiyete sivile muri gahunda zabo mu igenabikorwa ryabo bagomba gukora ku buryo urusobe rw'ibinyabuzima rwitabwaho mu byo bakora byose. Niba ugiye guca umuhanda ukibuka ko uwo muhanda uraca ku butaka, uhura n'inyamaswa, uhura n'amazi, ibyo byose ukabishyira mu ngengo y'imari. Ikindi kandi ni ukumenya yuko ibyo dukora byose tuba tubikora kugira ngo umuntu abeho neza, ariko umuntu agomba kubaho neza abanye n'urundi rusobe rw'ibinyabuzima neza, kuko turi igice cy'urusobe rw'ibinyabuzima. Mugabo Teddy, umuyobozi mukuru wa Fonerwa ikurikirana umushinga wa Green Gicumbi, atangaza ko isi ikeneye nibura miliyoni 824 z'amadolari y'Amerika, nyamara hakaba hari miliyoni 143 gusa. Minisitiri Mujawamariya Jean d'Arc agatangaza ko hakenewe ubufatanye bw'inzego zitandukanye ndetse n'abikorera ngo ibi bigerweho. Ni mu gihe umuyobozi mukuru uhagarariye ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa FAO mu Rwanda, Kumbaso, atangaza ko bitakunda gukemura ikibazo cy'imihindagurikire y'ibihe hatabanje kwita ku rusobe rw'ibinyabuzima. Ibarushimwe Biyoki Keve Christian, BTN TV i Kigali. Ni bamwe mu baturage bangirijwe n'ibiza bo mu burengerazuba bw'u Rwanda bo mu karere ka Karongi mu murenge wa Murambi, bafashijwe n'abayisilamu wo mu bwoko bw'abahomedia mu Rwanda. Bamwe mu bahawe iyi nkunga bavuga ko iyi nkunga ije ikenewe. Mu bahombye nari narahinze buroke enye ku ruzi, nakuragamo hafi ibiro 300 birenga, byabaye ngombwa yuko nta na kimwe ubu ni ikigendeze kiraho. Atewe n'umugezi witwa Nyabarongo wadutwariye umuceri. Umuhinzi? Wahingaga ku buso bungana gute? Nari mfite buroke ebyiri. Wezagamo ibingana gute? Ibiro 300. Bakomeza bashimira aba bayisilamu bo mu bwoko bw'abahomedia mu Rwanda. Alhamdulillah, dushimiye abahomedia ibyiza badukoreye, baduteye inkunga. Imana ibahe amahoro n'umugisha. Alhamdulillah, barabiraramye. Kiko twakiriye neza. Ubu ngubu kiradufasha mu gusunika mu minsi iri imbere, tukabona amafunguro turya. Ni igikorwa cyiza
tukaba dushima n'abagiteguye ubundi bacumuga mu Kinyarwanda ngo nta musanzu utaziba icyuho. Ubu rero iki gikorwa kiragira icyo kitumarira, yenda kiduteza indi ntambwe tuzakore dufite amafunguro asimbura ibyangiritse. Ni mu gihe ibikorwa byo gufasha bisanzwe bikorwa n'aba bayisilamu bwoko bw'abahomedia atari ibingi biguze, dore ko no mu minsi yashize nabwo bari bishyuriye bamwe mu batishoboye ubwisungane mu kwivuza buzwi nka mituelle de santé, ndetse bakaza no kwishyurira bamwe mu banyeshuri bagiye ku ishuri batari bafite n'ibikoresho bakabibaha. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu burengerazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Karongi. Abayisilamu b'abahamadiya ni abayisilamu bakiriye masihi, bakaba ari abayisilamu kandi barangwa n'urukundo.